Reka bashimira abakunzi ba BTN TV nizera yuko mukomeje kugubwa neza aho muri hose nizera yuko umunsi ukomeje kugenda ubabera mwiza cyane gitondo cyamwagitangiye neza ndetse munsi ahanga ugeze ku isaha y'isaha 4 ibintu byose bikomeje kugenda neza cyane reka nshimire Karera ndetse na Latifa bavuyemo hano bambanjije muri studio ndetse kandi nshimire na teacher na umaze kuba bayigisha abana mu kanya gatoya cyane gashize nange rero nkabanjemo mu ncamake za sporo aho tugenda tuba updating cyangwa se tukabaha makuru bagezweho cyangwa se arimo agenda avugwa mu mikino aho rero nabwira yuko tugiye guhera hano mu Rwanda n'ubundi ariho duhera ahubwo duhera muri ministeri ya sport n'ubundi ejo minister wa sport akaba ari wo bita munyangajo Aurore Memosa uyu nguyu ndetse n'abandi bakorana muri ministeri ya sport cyangwa se muri minisport ndetse n'abayobozi b'amashyirahamwe agiye atandukanye b'imikino hano mu Rwanda basuye urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi mu gihe cy'1994 duherere ku gisozi aho rero bari barimo bavuga bati nta mu sportif ubundi wagakwiye gutekereza nabi cyangwa se ngo yumve yuko yakora genocide ati rero Ministri Mimoza akaba yaravuze ko indangagaciro ubundi z'abasportifu ari amahoro n'urukundo ari byo byagakwiye kubibwa mu bantu cyangwa se muri rusange abantu ari byo bakwimakaje aho kugira ngo bimakaze umuco mubi w'ubugome w'ubunyamanswa wo kuba warimbura abantu akavuga rero ati uyu muco nk'abasportifu tukomeze kandi tukomeze tugendereho uzaba umurage wacu ndetse n'umurage w'abazadukomokaho ibyo ngibyo rero nibyo minister Aurore Memosa munyangajo yagiye atangariza abayobozi b'amashyirahamwe agiye atandukanye imikino hano mu Rwanda dore yuko ari nabyo ko twagiye tubona hari bamwe mu basportifu bagiye bagira uruhare muri genocide ndetse bakica abantu bakagira gute ibyo rero wa mugani umuco w'inda cyangwa se indagaciro za gisportifu amahoro n'urukundo bone nibyo byagakwiye kuranga abasportifu muri rusange ngira ngo tuvaho ngaho rero tunyarukire noneho tunyarukire muri Rayon Sport aho nkuko twabwiye ku munsi weje jo mu ndo bita munyakazi Sadate yavugaga ati ibibazo bya Rayon Sport byibuze mu minsi 360% kwijana by'ibibazo Rayon Sport ifite turaba tubikemuye harimo no kuba bagomba kuba byibuze bahemba amezi abiri bakinnyi babo amezi abiri rero ngira ngo ibyo nibyo tegereje tukareba byibuze tukareba ex-equipe ya Rayon Sport yo mu kwiyubaka igeze hehe dore yuko navuga yuko ari imwe ma equipe yashegeshwe cyangwa se nimwe ma equipe ataragiye muri iyi minsi ishize kuva lockdown yatangira yatanze amakuru aho bitari bikenewe aho byari bikenewe cyangwa se naho bitari bikenewe byose yarayatanze makuru atari meza mu byukuri nka 90% rwose nta kintu kiza cyavugwaga muri equipe ya Rayon Sport ariko byaje kurangira nubundi bamwe bavuga bati munyakazi Sadate agomba kuvaho abandi bati ntagakuye kuvaho gusa nawe akavuga ati ntawe nkwiye kuvaho kubera yuko nengeye uhagarariye ikipe ya Rayon Sport mu mategeko ndetse nkaba na perezida wayo ibingibi rero perezida w'umuryango Ngarambe Charles nawe akavuga ati ntago ari byo ati nengeye uhagarariye ikipe ya Rayon Sport mu mategeko ko ndi perezida w'umuryango ko ikipe ya Rayon Sport ni igikorwa cy'umuryango ubu rero uwo bita munyakazi Sadate ba RGB arabegereye baraganira ndetse yemeza yuko munyakazi Sadate ari we muyobozi wa Rayon Sport cyangwa se uyinayihagarariye mu mategeko cyangwa se representant legal mu bijyanye n'amategeko ngo rero biza kurangira kepe ari we uyiyoboye ukomeza kuyobora n'ubundi dore yuko hariho manda y'imyaka 4 manda igera ku myaka 4 ngira ngo rero ibingibi munyakazi Sadate akaba yavuze ati muze dushyire hamwe twubake ekipe yacu ariko n'ubundi niko byakwiye kugenda ko ntago mwagakwiye kuba nk'abareyo ntago mwagakwiye kuba mutana cyangwa se ngo mwice mbice bamwe bavuge bati turi kuri uru ruhande abandi ngo kuri uru nguru ahubwo byakabaye byibuze muvuga muti dushyire hamwe twubake ekipe yacu ya Rayon Sport andi ma ekipe mu gihe hari kwiyubaka twebwe natwe twiyubake cyangwa se dutegure umwaka wacu utaha ngira ngo nibyo ngibyo rero twavuga naho mugenzi Cedric hakaza Maombi Jean Pierre ndetse na Jean Didier Tuya abangaba ni bamwe mu bagabo basanzwe bakenera ekipe ya Musanze aba bagabo batatu bashobora kuba basohoka muri ekipe ya Musanze Football Club bakaba bareba handi berekeza cyangwa se bakaba bareba iyindi ekipe bajyamo dore yuko bavuga bati
ntabwo amasezerano yabo ararangiye, ariko ntabwo Musanze ishaka kuba yakongera aya masezerano. Ubwo rero tegereje turebe ese abagabo barerekeza hehe, barava muri ekipe barerekeza hehe, nibyo tutegereje tukareba muri Musanze. Mu gihe kandi nakubwira yuko twava hangaha muri ekipe ya Musanze tukanyarukira muri Gicumbi, imyaka igera ku uwo bita Muhumure Omar akaba avuga ati imyaka itandatu irahagije maze muri ekipe ya Gicumbi, nubwo nubundi igiye kumanuka, ariko aravuga ati burya imyaka itandatu ntabwo ari mikeya umuntu ari muri ekipe imwe adahindura, tiburiya ibaririya ati rero ngiye kuba nahindura nshake indi ekipe nakwerekezamo cyangwa se njya gushakiramo amaronko cyangwa se amaramuko. Muhumure Omar mu basore babanya na ekipe ya Gicumbi igihe kinini pe, dore yuko ari umwe mu basore bayimazemo igihe kinini. Ubwo rero igiye no kumanuka, noneho aravuze ati reka nyivemo. Ubwo rero dutegereze turebe ko kuba muri Gicumbi imyaka itandatu wagira ngo si ukwihangana, nyamuneka ni ibintu biba bitoroshye ngira ngo nibyo ngibyo. Rero tukaba tuvuze tukiri hano mu Rwanda tunyarukire ku bagabo bagiye batandukanye basubijwe n'ubundi mu makomisiyo hafi 15 ya CAF. Hakaba harimo abagabo abanyarwanda batatu, uyu ni Musabyimana Celestin yarari muri komisiyo ishinzwe gutegura igikombe cya Afrika. Uyu mugabo rero Musabyimana Celestin ngira ngo muramuzi yigeze no kuyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, yaje no kuba agumishwa muri iyo komisiyo yo kuyobora igikombe cya Afrika. Mu gihe kandi retired brigadier general wobita Sekamana Jean Damascene ni perezida wa FERWAFA, yes, cyangwa se perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, akaba uwo yashyizwe muri komisiyo ishinzwe gutegura cyane cyangwa se ushinzwe gutegura cyane, birumvikana akaba yasimbuye bita Nzamwita Vincent de Gaulle. Uyu mugabo rero akaba ari we wamusimbuye muri komisiyo n'ubundi, naho uwahoze ari umunyamabanga w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda FERWAFA ni Uwamahoro Tarsire. Uyu nguyu we Uwamahoro Tarsire Latifa, uyu nguyu ugeze kuba umunyamabanga nyine wa FERWAFA. Uyu nguyu rero yagumye muri Nzeri 2015 nibwo yari ahangaha, ndetse kugeza 2018 uyu mugore rero yagumye muri komisiyo n'undi ishinzwe ibijyanye n'umupira w'abagore, akaba ariho rero yagumye uyu mu Wamahoro Tarsire Latifa. Ngira ngo nibyo ngibyo twaba tuvuze tukanyarukira mu bagabo bagiye batandukanye mu Banyafurika. Ubita Odion Igalo ni mugabo yamaze kumvikana bidasubirwaho n'ikipe ya Manchester United ndetse na Shanghai Shenhua ko agomba kugutizwa muri ikipe ya Manchester United iminsi byibuze kugera mu kwezi kwa mbere, urumva ko aracyafitemo igihe kinini, bivuze yuko ayo bakenera iyi sezon ndetse n'itaha akazakinaho imikino mike yabyibuze. Mu gihe kandi umunyagana wabaye cyamaro bita Abedi Pele, uyu nguyu yavuze ati uwo bita Asamoah Gyan ati yabaye umukinnyi mwiza, umwe mu bakinnyi beza Ghana yagize, ati ahubwo mbona yuko hari n'urwego atageze aho wundi yari kurenga urwego abantu bamubonagaho cyangwa se bamutekerezagaho, bati yari kururenga rwose, ati mwemera nk'umwe mu bakinnyi bakomeye igihugu cya Ghana kigeze kigira. Mu gihe kandi twavanga muri ekipe ya Manchester United bakaba bavuga bati turi gukurikiranira hafi situation y'uwita Raheem Sterling. Yaramo murabyibuka ubushize yari ukuntu twabwiraga yuko ikipe ya Liverpool ivuga iti uyu Raheem Sterling turashobora kumusubiraho tukaba twareba niba twamugarura, dore yuko amasezerano agiye kurangira. Ariko United nayo yavuze ati birashoboka cyane ko uyu musore twamureba tukaba twareba niba koko ashobora kuza kuba yadufasha cyangwa se tugakurikirana situation ye tukareba niba ashobora kuba yaza kudufasha ahangaha. Naho umukinnyi ukina mu kibuga hagati yo bita Philippe Coutinho, umu agent we nkuko yabitangaje wita Kia Jorabchian, uyu nguyu yavuze ati Rahim uwo bita Philippe Coutinho yifuza kongera gusubira muri Premier League akaba yakongera akayikinamo. Cyane ni Premier League yaravuga ati bibaye byiza rwose yanayisubiramo Premier League, ati nta kibazo. Wo rero ni umu agent we ubivuga. Naho kandi uwo bita Pierre-Emerick Aubameyang, ekipe ya Arsenal yamufarinze contract cyangwa se kugira ngo be extending contract, ariko yavuze ati
ntabwo arafata icyemezo niba agomba ku extending a contract ye cyangwa se niba agomba kuyirangiza aka cyangwa se niba hari indi equipe ashobora kuba yajyamo atiri wategereza yuko contract ye abanza kuyirangiza kirango rero turaza kugenda tubigaruka ku isaha y'isasaba mu gihe kandi twavanga tukajya kuri Perezida wa Brescia nubita Massimo Serino uyu nguyu rero yavuze ati rwose mbere yuko COVID-19 itangira equipe ati twanze ubusabe bwa Barcelone ku mukinnyi wacu wo hagati rero avuga ati twarabyanze ati twarabyanze rwose kugira ngo kuko baduhaga miliyoni 60 ngo twofaringa n'abakinnyi babo babiri ariko twarabyanze turavuga tuti baza nicyo bita amafaranga mu gihe kandi ubita Diego Simeone aravuga ati Thomas Partey koke ndetse na Saul Niguez ataba nta giciro bafite rwose ati ntibananego nanubwo kunego kubanegosiya aho bikunda ati rero nago abangaba nabarekura n'ubutatu bwiye equipe ya FC bwa Atletico Madrid bona yuko umeze neza cyane cyangwa se barimo bagenda bitwara neza cyane naho mu mvururuzi ikomeje kugenda cyangwa se mu kwigaragambya gukomeje kugenda kubera muri Leta Zunze za Amerika uwo bita uyu mugore uwahoze umugore wa Kobe Bryant nubwo yashikuba yitaba imana yashyize ifoto ahagaragara urabizi ko bagenda bambaye imyenda barimo bigaragambya bati I can't breathe kubera wa mugabo cyagikorwa cyabaye kitari cyiza cyo bita break waje kuba yica cyangwa se akura mu mwuka cyangwa se akura mu buzima uwo bita George Floyd umwirabura mu Amerika imyigaragambyo rero yaratangiye ndetse iranakomeza cyane aba ati uyu mwenda ati Kobe Bryant yawambaye kera haciye atari ko iki gihe ntago twari tuzi ko kizaza bimeze gutya wenda na gutya ngira ngo nibyo ngibyo rero twaba tuvuze mu gihe kandi uwo bita Jurgen Klopp aravuga ati ubwo champion igiye kugaruka noneho turishimye cyane ati turishimye cyane avuga ati rwose ati nari nkumbuye football nari nkumbuye ibyishimo bya ruhago nari mbikumbuye nari nkumbuye kubona abantu bari ku stade abantu bishimye cyane ati rero nari mbikumbuye ati ndishimye cyane nanjye kuba football tugiye kongera kuba twayikena dusoreze kuri boss wa FA y'abataliyani cyangwa se football association y'abataliyani uyu nguyu akaba yavuze ati rwose ati twizereye yuko abafana bamwe na bamwe bazagaruka ku kibuga mbere yuko shampiyona yacu isozwa ibingibi nibyo yagiye atangaza ati mbere yuko shampiyona yacu isozwa nizeye yuko abafana byanga bikunda bazaba bamaze kubagaruka ku kibuga so ngibyo rero ngira ngo nibyo ngibyo twaba tubabwiye reka mbabwire yuko amakuru y'imikino ku buryo burambuye ari ku isaha y'isasaba nabwire ngo ntuze gukura urushinge cyangwa se ntuze gukura kuri televiziyo yawe nabwire ngo iyi ni BTN TV ushobora kudusanga kuri Star Times cyangwa se Free to Air cyangwa se ukaba wadusanga kuri Canal Plus chaîne ya 338 mbabwire ngo mukomeze mugire umunsi mwiza kandi muhahe murongo.